hagati y'ibivanze n'ibyo mu Rwanda urebye nta tandukaniro rinini ririmo ariko bitewe nuko twese turabizi yuko nta mwana uvuka ngo ahite yuzura ingobyi mu Rwanda nibyo dufite ibintu byiza bya karite ariko hari urwego tutari twageraho turabatangira nyine biragaragara gusanga turakora ibintu bya karite ariko turacyafite byinshi byo kwiga habandi rwemeza mirimo nkabamfata amahembe y'inka nkayatunganya nkakoramo imitako myinshi igitandukanye nijye murimo kubona amahanga ya dukoramo ibisokozo birasokoza neza dukoramo amaportecre dukoramo ibipesu kuri iki gihe ifite n'isoko rinini cyane dukoramo tuno dutako two gutegura ku meza munategura ku meza inziga sa neza n'ibi ngibi byo gutegura umuntu agashyiraho imbuto dukoramo ibintu byinshi cyane mu mahembe y'inka ibintu bikoze mu mahembe deja ni amahembe y'inka mu Rwanda nkoresha nta kindi kintu nongeraho uretse kuyakora gusa nkayasena n'imiseno neza nkayakora neza ugasanga rero nta mpungenge atera kuko nk'aka gakombe nyine ubona ko umuntu yakanywesha umuntu ashyiramo amazi akakanywesha bisanzwe abakiriya baratugura ibisokozo umuntu arabisokoresha bisanzwe ibipesu bintu umuntu abishyira ku myenda bigafunga neza kandi bimara n'igihe kuko bino birakomera cyane rero usanga amaporuteke araramba cyane nk'aka gakumunamba urabona nkambaranye umwaka n'amezi atatu mu ihembe byose ibintu byose mbikora mu mahembe nkabankora ati aho mfite workshop ikora ati mfite abakozi igenda nkoresha aho mfite workshop imasaka nkabankora amatabulo akoze mu budodo akoze mu birere nk'uko mugihe dushaka kugenda mubibona nabaga mu bintu byo gukora nyine n'ubundi ari mu buryo bw'amasoftware nkavuga noneho ibintu nkora mu buryo buri software ni gutya noneho nabikora ku buryo buri hadi ku buryo yaba hatuwaka watanga ugahereza buri muntu wese atari ibintu byo kuzitanga ku maflash cyangwa ngo uzaplodinge kuri interineti gusa.